Uraho mwene data nshuti y'Imana wowe ukundwa n'Imana wowe kandi wamaze gukora subscribe kuri channel ya Furaha TV Imana iguhe umugisha cyane niba nawe ari ubwa mbere rero reba munsi ya video kandi subscribe niryo jambo ryanditse mu magambo atukura ndetse ukane nako kazogera urahita ubona ku ruhande kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho uzajye tuyabona gatanu kuri gatanu kandi numara kubikora n'Imana iraguha umugisha. Kuri uyu munsi rero dufite inkuru ishyushye cyane ku bakunzi ba Vestina na Dorcas. Ni inkuru yagiye hanze y'amajwi ya Vestina yamara teretana n'umusore bivugwa yuko ari umuhungu bigana bari barimo baratetana rero kuri telefone n'amajwi yagiye hanze mu minsi ishize ariko kuri uyu ngubu tukaba twayaguyeho nka Furaha TV tukiyemeza kuyabumvisha kugira ngo namwe mwiyumvire iby'aya majwi y'uyu mukobwa wa Vestina uririmbana na Dorcas. Reka rero tubumvisha aya majwi turagaruka nyuma yayo tuyasesengura twumva neza niba koko ari Vestina. Koko ayo ntabwo ari urananiwe Kwani si gito kijya atari nagiye muri birakeye nagiye muri neba ture none sobwe itangira sanga itangira saa kumi n'imwe tutangira na saa mbiri gusa njyenyirukamo hashize nk'ibyumweru bitatu nta gisenga mwana ibintu byose n'Imana ibikora. Ayo yu da sendu da sengera mwana. Yu da sendu ibintu birakuzambana ukibaza ibiri kuvuka ukagira ukiyo ukayobera. Ya da sa ugira gutyo ntabwo uzi ukuntu hanze habigo. Eh. Onda isi ya neza neza. Aho se hanze ubimenye ute wowe kuba uri mu ishuri. Ado mu ishuri se mu ishuri ho ni mu ishuri. Njuri ni ngari njuri. Nyabaru kwiga gusa. Ibindi bimenye utashye. Jereka. Do. Wafunzuri kwa hizi karma ngari vika. Mwangu zizane ni zande vika. Hello. Nikugira. Ngo ibindi ubimenye utake cyokoze reka mubwire tubona ibintu ngiye kugenera ndi kubikubwira nikubwire nubwo nyine nubwo tuvugana tubyo nubwo tuvugana nkiyumvisha ko turi inshuti nyine ibintu nk'ibyo ngibyo rimwe na rimwe nyine ukambwira ko nkunda nyine ntabwo njya mbyishyiramo cyane cyane ngo nyine ngo mbihe agaciro nyine cyane birenze nyine kubera impamvu urashaka kuyimenya nyine kubera ko nyine kubera uwo uri we nyine niyo mpamvu nari mbifata nari mbese ntabwo nabikumvisha ngo mfate ikintu nyigutere mato wowe ujye ubifata nyine ku mutima wawe ubyumve gusa nyine nzajya mbibyizera gake gake nzajya namwizera biragoye Imana iragoye ariko nta nubwo njya mbitindaho cyane icy'ingenzi ni ukuba umuntu mukuru uri kumva watekereza ugasenga Imana yawe ugakora ibintu n'ibyana bakuru kwiyemera nyine nanjye nkunda n'umuntu wiyemera kwiyemera ukumva ko byose cyawe wowe urishoboye nta muntu wishingikirije Imana Imana nibyo bigaragaza umuntu watanze nikagaje yitanga iki mani njye yenda kuvugisha kandi ndagukunda ntabwo ari nibyo gushidikanya yatoye inshuti mba narakuye kuva kera ko mani nta kintu ifite abandi badafite nikagaje uvuga ngo nikagaje yitanga amafaranga yitwa Imana cyane rero kuri inshuti bafite amafaranga arenga ariko ntabwo nabisanzwe ngo mbabwire
ubwire ngo nyereza amafaranga ndashonje yewe kuko rero nyine manish nakumye nawe nari nizeye cyane ngo kuri tumva nakomeza nakwizera ati kuko mani njye ntabwo nabura inshuti yanjye mani inshuti nyinshi zifite amafaranga ariko ntabwo nashobora kuzizera ati mbaza ko iki nizeye mani nanjye ntabwo mbizeye umutima wanjye ati nizo ugomba nkubwira ngo ndashonje niyo nyine mba mbibwiye pe ubundi umuntu yakwizera ngo yizere nyine ndabizi ndabizi ahubwo ahubwo sinzi nyine nibaza n'impamvu ntugatekereze ngo ngukundira ngo ngungiye ngo igitsina ngo ashobora kuba nkundira nk'amafaranga iwacu nyine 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 ni impamvu icyo nyizera n'undi nanjye nagahundaga ngo ndikundi mani rero twamenyanye kera ntari abantu umuhondo sinabyo yibuka ndabizi natanye kwandika niba baregaga mu wa kabiri niba bari mu wa kabiri cyane twamenyanye kumva ntari abantu umuhondo buri muntu wese twamenyanye n'aba muhondo ushobora kumutegera ati abandi bose twamenyana ariko mu nzu icyo bankurikira ariko ni umuhondo nari nyizeye ntabwo ubyibuka ari kuba mbabaje niyo mpamvu nkomeza kukuvugisha niko nguko twamenyanye ntari aho umuhondo imana ishimwe ko ubizirikana pe narinzi ko utabyibuka ko twatanye kuvugana kera kera nyine kera mu wa kabiri gusa icyo nakubwira ko ibyo umuntu mukuru ngayo nguko rero ngira ngo murabyiyumviye umukobwa wacu Vestina arimo arateretswa n'umusore bivugwa yuko bigana twandikire rero muri comment utubwire uko ubyumvishe utubwire uko wumvishe aya majwi utubwire niba koko wumvishe ari Vestina cyangwa se atari we nabyo birashoboka unatubwire uko ubyakiriye abaye ari we se waba ubyakiriye gute ku uyu mukobwa wacu atangiye guteretwa akiri mutoya ni ibintu byiza cyangwa se kuri wowe ntago ari ibintu byiza kandi subscribe rero kugira ngo uzajye ubona andi makuru yatukugezaho buri munsi ndetse kandi na notification cyangwa se notification kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho uzajye uyabona uri uwa mbere imana iguhe umugisha cyane niba wakurikiranye video kugeza ku musozo wayo ciao I love